FNTV uzaba kuri YouTube channel yacu aho tubararikira gukora subscribe ndetse mugakanda no kukazogera kugira ngo mujye mukurikira inkuru zacu uko tuzishyizeho. Ubu ngubu tugiye kubagezaho amakuru ajyanye no kwibuka aho inzego z'umutekano mu karere ka Ruhango zataye muri yombi abantu batanu bakekwaho kugira uruhare mu gutema imibyare y'insina z'uwitwa Nyiramuhora Moze Chantal wakoze jenoside yakorewe Abatutsi. Nijoro ryo kuwa gatandatu rishyira tariki ya 7 Mata ubwo u Rwanda n'isi muri rusange biteguraga gutangira igikorwa cyo kwibuka jenoside ku nshuro ya 26 yakorewe Abatutsi. Ibwo abantu bataramenyekana biraye mu myaka ya Nyiramuhora Moze irimo insina n'imyumbati barayitema mu murima ufite metero 20x30. Ibyabereye mu mudugudu wa Nyagasozi akagari ka Kabuhoro Murenge wa Ruhango ho mu karere ka Ruhango. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yabwiye Radio Rwanda ko kugeza ubu bamaze guta muri yombi abaturanyi ba Nyiramuhora Moze kubera amakimbiranye bari bafitanye. Yagize ati ibi byabaye mu ijoro ryakeye aho imibyare y'uyu mutamu akaba yararokotse jenoside yakorewe Abatutsi yatemwe. Babikoze ntibaramenyekana ariko twafasha abaturage bamwe bari bafitanye ibibazo by'amakimbiranye asanzwe ariko dukomeje iperereza. Barurema yavuze ko abaturage ba Ruhango bakwiye kwivanamo iyi mitekereze kuko iki ari igihe cyo gufasha abarokotse jenoside. Yagize ati turabwira abaturage ba Ruhango ko imyumvire nk'iyi isubiza inyuma aho igihugu kigeze harimo gupfobya no kugira ingengabitekerezo ya jenoside bayanga kandi bakayirwanya. Turanababwira ko abagerageza kubikinisha inzego zihari kandi zigomba kubahana birinda isura mbi bafite kandi bamenye ko bagomba kubazwa ntabwo ubuyobozi bwihanganira imikorere nk'iyi. Yavuze ko aho gukora ibikorwa nk'ibyo bakagombye kuba bafata umwanya wo gufatanya kuremera abarokotse jenoside kubaba hafi kandi bakagira umutima umwe wo kubana ujyanye n'ibyo igihugu cyifuza. Nyiramuhora Moze w'imyaka 31 wari wagize ikibazo cyo guhungabana yahise ajyanwa kwa muganga ariko yaje kuvanwa asubiza mu rugo. Ubuyobozi bwa suye buramuhumuriza ndetse umwizeza umutekano. Ngaho nguko rero iyi nkuru irababaje kandi iratangaje ariko nk'inzego zibishinzwe zirimo gukora iperereza ntago ziryamye. Ubungubu abo ngabo bakekwaho iki cyaha barakurikiranwa tuzabagezaho uko bizagenda. Tubabwira ngo bibuke twiyubake kandi mbararakira gukora subscribe na notification kugira ngo mujye mubona inkuru zacu uko tuzishyizeho. FNTV.